Uwiteka we hembura umurimo wawe muri twe. Wowe wankuye w'isoni, wumvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye, wampaye icyo nasabye. Tugasubiremo kandi. Bibiliya iravuze ngo yatsembweho. Haleluya, haleluya, haleluya! Dore mu mpinga z'imisozi hari amaguru yuzanye inkuru nziza, mu mpinga z'ahantu ukorera ku kazi. Uwiteka we hembura umurimo wawe muri twe. Uwiteka we hembura umurimo wawe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni Evangeliste Mbabazi ugarutse, ubu dukurikiye kuri Mwene Rekabu TV. Ndongera kandi kukwibutsa gukanda subscribe kugira ngo udukurikirane, tujye tubana mu mwanya w'ibihe byiza wo gusenga no kwinginga Imana. Reka tuganire ijambo ry'Imana tudatinze. Haleluya, haleluya! Nahumu, igitabo cya Nahumu, Nahumu ibice 2. Imana ishimwe. Murongo wa mbere kugera ku wa kabiri. Wowe wankuye isoni, wumvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye, wampaye icyo nasabye. Yesu arakora, bima nukuri arakora, nubwo utarasubizwa ntuzakuka umutima, Yesu arakora. Yesu arakora nubwo utari wasubizwa, ntuzakuka umutima, arakora. N'umukozi w'umuhanga, Yesu arakora. Ibyo ushaka bimerwe nawe, Yesu arakora. Iyi ndirimbo ni iy'umugore, yayirimbye mu gihe yari afite ibibazo, n'umuririmbyi w'i Kigali. Amakuru ye numvise ngo yabyaye umwana, hanyuma umwana aza gupfa. Ni umuhanzi nawe, ni umuramyi. Umwana aza gupfa kandi apfa bamujyanye kwa muganga nyuma, kandi Imana irongera iramushumbusha, imuha abandi bana. Ahita aririmba ngo: "Wowe wankuye w'isoni, wumvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye, wampaye icyo nasabye." Tugasubiremo. Wowe wankuye w'isoni, wumvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye, wampaye icyo nasabye. Tugasubiremo kandi. Wowe wankuye w'isoni pilasika, wumvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye, wampaye ibyo nasabye. Tukaririmbane. Wowe ufite ibyo Imana yaguhaye, wowe wasabye, tukaririmbane, tukaririmbane. Wowe wankuye w'isoni. Wumvise gusenga kwanjye mu bihe bikwiriye, wampaye ibyo nasabye. Dna tukaririmba wowe wankuye w'isoni, ririmba nawe. Wumvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye, wampaye ibyo nasabye. Tukaririmbane. Wowe wankuye w'isoni, Mwami we, wumvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye, wampaye ibyo nasabye. Yesu arakora, nokore arakora, nubwo utarasubizwa, ntuza koko umutima, Yesu arakora. Yes, soma ijambo ry'Imana nari nahavuze, Nawumu ibice 2, umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri. Haravuga ngo: "Dore mu mpinga y'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yuda we, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe, yatsembweho pe." Imana ishimwe. Dore mu mpinga z'imisozi, mu mpinga z'ahantu utuye, mu mpinga z'ahantu ukorera, mu mpinga z'ahantu wirirwa, hamanutse amaguru y'ufite inkuru nziza. Hano hari ngo: "Yuda, hashyira izina ryawe, Devota, Dativa, Jisite, higura ibirori byawe byera, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe." Bibiliya iravuze ngo yatsembweho. Haleluya, haleluya, haleluya. Dore mu mpinga z'imisozi hari amaguru yuzanye inkuru nziza. Mu mpinga z'ahantu ukorera ku kazi hari amaguru y'ufite inkuru nziza. Mu mpinga z'urugo rwawe, tarapini mashadre de fo. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hari amaguru mu mpinga z'imisozi, hari amaguru amanukanye inkuru y'ibyiza. Hari igihe cyageze hakaza inkuru mbi, ariko Imana iratangaje ngo ivanye inkuru mbi ku buzima bwawe, akira inkuru nziza. Iri ni itangazo Imana iguhaye, iri ni itangazo Imana intumye ngo nkubwire. Tarabini masharadode de fostas. Hari inkuru nziza Imana ikuzaniye, hari inkuru nziza Imana, amatwi yawe agiye kumva inkuru nziza. Bibiliya yavuze ngo: "Dore mu mpinga y'imisozi amaguru y'ufite inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro." Haravuze ngo: "Yuda we, komeza ibirori byawe byera, komeza ubukwe, komeza fête zawe, umunyabibi atsembweho, komeza wubake." Wastahili heshima, ntazongera kunyura iwawe. Imana ivanyeho umurozi, ntazongera kunyura iwawe. Ibyaguteye ntibizongera, ibyatuma udasinzira ntibizongera, ibyo bintu byakuvuganye n'ibi. Yuda we, ijambo niko rivuze ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi." Ni Nawumu wahanuye, aravuga ngo mu mpinga z'imisozi, mu mpinga y'ahantu utuye, mu mpinga y'aho wirirwa, hamanutse amaguru y'ufite inkuru nziza, haje amaguru y'ufite ubutabazi. Arasitapinima, haje ineza y'Imana, haje ubutabazi. Hari inkuru mbi Imana ikuzaniye mu kazi kawe. Imana hari inkuru mbi Imana ivanyemo. Sorry, hari inkuru mbi Imana ivanyemo. Hari inkuru nziza Imana ikuzaniye. Hari inkuru nziza Imana izanye mu rugo rwawe. Urasenga bikanga, umaze iminsi usenga ntibikunde, wariyirije biranga, ariko umvira itangazo: mu mpinga z'imisozi, urugo rwawe rwaba umusozi muremure cyane, ariko hari inkuru nziza imanutse mu bana bawe. Hari inkuru nziza imanutse terasika ku mugabo wawe. Hari inkuru nziza ku mugore wawe. Hari inkuru nziza aho uvuka. Hari inkuru nziza aho ukomoka. Hari inkuru nziza. Hari inkuru nziza ije ahantu usengera. Haleluya! Dore mu mpinga z'imisozi, niko Nawumu yahanuye, aravuga ngo mu mpinga z'imisozi hamanutse amaguru y'ufite inkuru nziza. Aravuga ngo: "Yuda we." Ico gihe yari Yuda, uyu munsi ni wowe. Komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe imwe wabwiye Imana kuzakora. Higura imihigo yawe parasika atominima, kuko umunyabibi atsembweho, ntazongera kunyura iwawe. Umunyabibi avanywe mu kazi kawe, umwanzi avuye mu bana bawe, bagiye kugira ubwenge ku ishuri. Iyo nda itabyara, Imana irayizibuye. Wangumba utabyara, hari inkuru nziza ikujeho. Satani yanyaze ibyawe, hari inkuru nziza ikujeho. Umugabo yaragutaye, hari inkuru nziza ikujeho. Umugore yaragutaye, hari inkuru nziza ikujeho. Abana barakunaniye, hari inkuru nziza ikujeho. Ndagira ngo wizere Imana, akiriye inkuru nziza. Niko ijambo ry'Imana rivuze. Biravuze ngo mu mpinga z'imisozi haje amaguru y'ufite inkuru nziza. Komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, umunyakibatsembweho, ntazongera kunyura iwawe. Dusenga Imana. Aho twagendaniye, Yesu we, ntiwigeze udutererana, oya, ntiwigeze udutererana. Enasi aho twagendaniye, Yesu we, ntiwigeze udutererana, oya, ntiwigeze udutererana, ntiwige. Ibuka urugendo Imana mwatambukanyemo, ntiyagutereranye. Rasuruse ko yaravuze ngo: "Namenye ko umubyeyi wakubyaye yagutererana, ndetse n'inshuti ntizisiba kubikora, ariko Imana twakurikiye ntigitererana abayo. Mu makuba no mu byago ntidutererana, mu makuba no mu byago pirasika, makuba no mu byago." Hari igihe abantu bagusiga, no mu byago ntidutererana, mu makuba no mu byago. Aho twagendaniye, Yesu we, ntiwigeze untererana. Mu ntambara ntiwigeze dushonje waratugaburiye, ntiwigeze udutera. Twambaye ubusa waratwambitse, mu mpinga z'imisozi haje amaguru ufite inkuru nziza. Turagushimiye Mana, umanuye ubutabazi kuri uyu muntu, uzanye inkuru nziza kuri uyu muntu. Hari ijwi ry'ihumure kuri uyu muntu, hari ubutabazi buje ku buzima bwacu. Kuri bene wacu haje inkuru nziza, aho dukomoka haje inkuru nziza. Iyi miryango yanze guhura urayihuje, urambwiye ngo urayihuje birasika. Uravuze ngo uhuje iyi miryango yanze guhura. Izi manza ziri muri uyu muryango urazirangije, usibye inzobo umugome yari acukuriye umuntu terabinifo. Hari amaguru. Nawumu yaravuze ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru y'ufite inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro." Haravuze ngo: "Yuda we, Mbabazi we, Olivier Pasi we, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyakibi atazongera kunyura iwawe, atsembweho." Hari inkuru mbi Imana irangije ku buzima bwawe. Imana ihagaritse impfu mu muryango wawe zari zibaye akarande. Ayo marozi yabaye karande, Imana yavanye mu muryango wawe. Niko ijambo rivuze: inkuru mbi ntizongera kunyura iwawe, umunyakibi atsembweho. Abakurenganyaga baramwaye, imigambi yabo ntizahama, imigambi yabo ntizahama. Yesaya 7:7 haravuga ngo: "Ariko Uwiteka iravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama kandi ntizakomera." Ntabwo imigambi yabo, imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Turagushimiye kubw'umwanya duhaye, turagushimiye ko utugiriye neza. Imigambi yabo si nk'iyawe, ibyo wibwira kutugirira si nk'ibyabo. Uvuze ijambo ryiza ngo mu mpinga z'imisozi, mu mpinga z'aho dutuye, mu mpinga z'aho dukorera, mu mpinga z'aho tuvuka, haje amaguru y'ufite inkuru nziza. Hari ubuzima bwacu uhinduye. Yeee, turagushimiye. Uvugirizwa impundu, komerwa amashyi uko bikwiriye. Umugisha umuntu azidukurikiranye muri uyu mwanya, kandi uhaze kwifuza kwe, umuheke umutima ushaka, mu izina rya Yesu, amen.